ndi konsonshuti bakunzi ba Radio Yacu TV. Nkuko bisanzwe rero kuri Radio Yacu TV tuba dufite makuru menshi agiye atandukanye agiye agezweho. Musa Kamara yabagiye kuba rompara wa kabiri ni umukinnyi w'ikipe ya Rayon Sports ukomeje kugenda yibazwaho na benshi. Ni byinshi cyane dukomeza kugenda tugaruka kuri Radio Yacu TV adukomeza kugenda turebera iby'ikibuga ikipe ya Rayon Sports aho kigeze kugira ngo ikipe ya Rayon Sports ibe yasubira mu nzove. Sibyo kandi gusa dukomeza kugenda turebera match ejo ekipe ya Rayon Sports yakaniye ngo match yamaze gufata irangi. Byinshi cyane dukomeza kugenda tugaruka rero hano kuri Radio Yacu TV ariko kandi icyo usabwa wowe nk'umukunzi wa Rayon Sports no gukora subscribe ukareba hejuru hano akazogera ugakandaho maze ko dushyize ikiganiro ukajya ubasha kugikurikirana mu bambere. Ushaka kuba natwe muri groupe zacu za WhatsApp kuri ubu ngubu turi gukora groupe y'abafana ba Rayon Sports cyane cyane ariko abitabira match abajya ku kibuga abo ngabo rwose turashaka gukora groupe yabo aho tuzaduhurira hamwe rwose kuri stade tugafana bigatinda. Ushaka rero kujya ubana natwe aho tuzatuba duhagaze aho tuzatuba turi gutwika abakunzi b'umupira w'amaguru akomeze kugenda babivuga ahangaha rwose watwandikira kuri 0788 4763591. Ahangaha tuzatubasha kubana ahantu hamwe turi kwifanira yewe yewe ikipe ya Rayon Sports yatsinze cyangwa se itanatsinze. Icyo dushaka nuko ikipe ya Rayon Sports ikomeza rwose kuba ubudasa cyane cyane mu birebana n'imifanire. Ahangaha rero turashaka kuzamura urwego rw'imifanire uwumva ashaka kubana natwe muri uru rwego rwo kuzamura imifanire ariko by'umwihariko umuntu ubasha kwitabira imikino rwose watwandikira kuri 0788 4763591 ubundi twibana muri groupe rwose yo kugira ngo tujye tuzamura urwego rw'imifanire mu ikipe ya Rayon Sports. Sibyo gusa ariko kandi ahangaha muri iyi groupe cyangwa se iyi groupe ishinzwe ibintu by'imifanire muri Rayon Sports aha rwose twigira hamwe udushya turebera hamwe uburyo twari dufana ikipe yacu ya Rayon Sports mu buryo bugezweho. Ariko kandi ushaka kuba muri groupe nziza cyane groupe itanga umusanzu ifyikira ikipe ya Rayon Sports groupe rwose imaze igihe kandi ikora neza cyane groupe irimo abantu bubahana cyangwa se groupe itaba amatiku. Ushaka kuba muri izo groupe watwandikira kuri 0788 4763591. Abo twahita tugushyira muri groupe nziza cyane yitwa Gikundiro Yacu. Reka dusuze abantu bakomeze kugenda batwereka ko turi kumwe 5 kuri 5 rwose mukomeze kugenda mugubwa neza rwose nimwe bacu. Reka tugaruke mu kanya turebera hamwe ayo makuru yose nandi tutababwiye tubafitiye hano kuri Radio Yacu TV. Nk'ibisanzwe rero nge ndi Modric. Rayon Sports Isaro Dinyanza Ndiji Baji Angiri Nile Bwanje Nugutinda Nitwa Gikundiro Chandabele Mufati Mwa Rubanda Niwa Mujira Mwendawaisa Mwazofa Na Bwanje Nama Nyama Kurubani Hatu Sura Wale Yonsipo Nyanji ya cyuti bakunzi ba Radio Yacu TV rero nizere ko mumeze neza aho muri hirya no hino impande n'impande aho muri rwose cyane cyane ariko nizere ko muri kwitegura cyane cyane ibirebana n'umukino w'ejo ikipe ya Rayon Sports igomba kuzakina muri ikipe ya Police ya muri Kenya. Ni match yakaniwe cyane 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 ikipe muri Kenya aho ikipe rwose yakanengo igomba gutsinda ikipe ya Rayon Sports ibitarakozwe na Vipers cyangwa se ibyo Vipers abenshi bakekaga ko izanyagira ikipe ya Rayon Sports ariko ntibikore bati ikipe igomba kunyagira ikipe ya Rayon Sports dore ariko kandi ni ikipe ifite abakinnyi bakomeye cyane hano mu gihugu cya Kenya. Niyo kipe ya mbere ifite abakitwa umukinnyi uri ku rwego rwo hejuru cyangwa se abakinnyi beza bose babaye beza muri Kenya. Iyi kipe yakomeje kugenda ibagura bitewe ko ngo ni kipe yashoye amafaranga menshi cyane rwose kuri ubu ngubu ihagaze neza. Ni kipe rero igomba gukina ejo ku munsi w'ejo ni kipe ya Rayon Sports ariko kandi ekipe ya Rayon Sports nayo yakaniye ko igomba gutsinda match ngo byanze bikunze. Ni match itoroshye ni match izaba ku isaha isa 12 ya ku isaha isa 12 abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports rwose icyo musabwa nuko rwose mwageze kuri Stade Regional ya Kigali rwose abenshi mwageze mu myanya yanyu mugomba kwicaramo ubundi tugikurikirana umukino ugomba guhuza ikipe ya Rayon Sports n'ikipe ya Police yo mu gihugu cya Kenya. Ni match izaba ikomeye cyane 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 ku bakunzi b'ikipe ya Rayon Sports dore ko kuri ubu ngubu ikipe ya Rayon Sports yaba umukino gishuti yakinnye ndetse uretse match imwe yaje gutakaza itsindwa n'ikipe cyangwa se itsindwa n'ikipe ya Vipers ko ikipe ya Rayon Sports irongera gutsindwa. Ikipe ya Rayon Sports intego yayo muri uwo mwaka ni ugutsinda imikino yose cyangwa se aho ikipe ya Rayon Sports ihuriye n'ikipe ahari hose ngo igomba kujya iyibabaza. Kuri ubu ngubu rero ikipe itahiwe kubabazwa ni ikipe ya Police yo mu gihugu cya Kenya.
abakunzi ba Rayon Sport barahiye ngo bagomba kubabaza ikipe ngo byanze bukunze intego yabo muri uyu mwaka w'imikino ngo no kugenda bababaza amakipe ngo dore ko rwose bizera ko bafite ikipe nziza ishobora kubibafashamo kugenda ikomeza kugenda ihana amakipe kuri ubu ngubu rero kuko bakomeza kugenda bivuga ko ari Police itayiwe ariko kandi abakunzi ikipe ya Rayon Sport icyo dusabwa ni uko inyuma y'ikipe yacu ko we nubwiza deko ngo ikipe yacu rwose iradukeneye kandi koko n'ahandi yandi ikipe yacu ikura uretse no kuba n'ahandi yandi ikipe ikura nitwe banyirere rero tugomba kuyiba inyuma kuko twakomeje kugenda tubisezeranya ko tuzayiba hafi mu bibi no mu byiza. Ekipe ya Rayon Sport kuri ubu ngubu kandi ifite abakinnyi bayo bose kuri ubu ngubu bose baragarutse uhere ku musore Ngendahimana Eric warumaze igihe ufite ikibazo cy'imvune kuri ubu ngubu rwose yaragarutse ameze neza ndetse ku munsi wejo ashobora no gutangira rwose mu kibuga Ngendahimana Eric ku munsi wejo ashobora kubanza mu kibuga abenshi bati rwose Ngendahimana Eric bamushyanemo na Hirwa Jean Didier tubashe kubona urwego rwabo turebe ko nabo rwose ari abadefenseri beza kuko Sam Dize ndetse na Mitima Isaac twamaze kugenda tubona urwego rwabo bati rero bibaye byiza bafata uyu mukinnyi uyu nguyu Eric Ngendahimana ndetse na mugenzi we guturuka mu ikipe ya Marine cyangwa se avuye mu ikipe ya Marine Ngendahimana ni uyu nguyu Jean Didier bati nayo babashyiremo rwose turebe urwego rwabo nibikomeza kugenda byifuzwa n'abakunzi ba Rayon Sport bati ubundi mwizamu hakabaye harimo Gabuire kumugiye kuri kabiri ari Jean de Dieu ari Junior mucyo uyu nguyu rwose abenshi bamaze kwemeranya ko ari we nimero kabiri y'ikipe ya Sport kuri gatatu bati Muvandimwe Jean Marie Vianney nicyo gihe cyo kugira ngo yongere yereke abakunzi ba Sport ko akiri Muvandimwe cyangwa se hari cyo wenda yazamuyeho dore ko umwaka ushize n'umundi atakinaga kubera ko uhitwa Inanze Jean Claude yakomeje kugenda rwose atuma abura umwanya wo gukina bati rero nicyo gihe cyo kugira ngo uyu Muvandimwe Jean Marie Vianney yigaragaze kuri uyu mukino ekipe ya Sport izaba ikina muri ekipe ya Police mu gihugu cya Kenya. Nafuadi wambuka kanyaru ngoba jinu ibyo gusa ariko abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport nkuko bakomeza kugenda babyifuza cyangwa se nkuko bikomeza kugenda byifuzwa na benshi nuko nyine iyo kipe yabipanze icyo mwizamu harimo Ramadan Kabuye abakunzi ba Rayon Sport bifuza kureba urwego rwe bwa mbere azaba ari mwizamu ikipe ya Rayon Sport bwa mbere abakunzi ba Rayon Sport benshi bazababonye uyu mukinnyi w'umunyamahanga cyangwa se uyu mutizedi ari mwizamu ryabo bati rwose nta wundi dushaka turashaka Ramadan Kabuye muri iri zamu ikipe ya Rayon Sport ati kandi tuzadukina n'ikipe ikomeye irimo abasore nka Francis Kahata ndetse n'abandi batandukanye nka Heron Chakava bati rwose byaba byiza abagiye abaye muri iri zamu ikipe ya Rayon Sport tugasuzuma urwego rwe Cedric Moses byumvikane kuri uyu mutima wa defense ni Ngendahimana Eric ndetse na Hirwa Jean de Dieu bati rwose iyo niyo axe centrale dushaka mu gihe kuri kabiri ho nta gikomba gikuhinduka yewe kuri gatatu Muvandimwe Jean Marie Vianney nawe akaba yabona umwanya ubundi agakina iho w'incundura mu buduhozemo mu kibuga hagati kandi akasoba kuzagaragara umusore Master cyangwa se Mugisha François Master uyu nguyu akazaba ari mu kibuga hagati mu gihe kandi imbere ye hazaba hari umusore Ndekwe Flex nanone kandi ikazaba ikipe ya Rayon Sport ifite undi musore guturuka mu gihugu cy'u Burundi uwo ni Mbirizi Eric abenshi bati rwose Osaruwe kuri iyi match yabaruhukijwe dore ko byakomeje kugenda bivuga ko uyu Osaruwe ashobora kuba afitemo rwose akantu k'imvune atarakira neza bati rero kuri iyi match yaruhutswa ubundi bakazana Master akaba nawe yakina agakomeza kugenda azamu rwego kugira ngo atazasubira inyuma nawe kanyama yayina umusore Paul Wele akafite amahirwe menshi yo gukina dore ko uwo bahanganye cyangwa se uwo bakunda guhanganira umwanya kuri ubu ngubu ari mu ikipe nasiyonali uwo nguwo akaba ari Arsene bati rwose Paul Wele nicyo gihe cyo kugira ngo uyu Paul Wele yongere reka abakunzi ba Rayon Sport ko ari Paul Wele ekipe ya Rayon Sport yaguze imushaka w'umusaruro ni mu gihe kandi ku rundi ruhande bakunze ikipe ya Rayon Sport nk'uko bikomeza kugenda bigaragara ariko kandi nako bikomeza kugenda bigaragara mu myitozo ikipe ya Rayon Sport urundi ruhande rukazaba rucaho uwitwa Willy Eson Onana uyu nawe akaba ari umukinnyi uhagaze neza ni mu gihe ikipe ya Rayon Sport izaba yatakisha umusore Traore kuri atake Imana nzakarema gakuma byumvikane ko impinduka nyinshi zishobora kuzaba muri defense dore ko ahandi hose ekipe ya Rayon Sport cyane cyane kuri linya d'attaque n'ubundi abasanzwe ari abo ngabo ariko kandi abenshi bati uwitwa Willy Eson Onana n'ubundi ashatse nawe yarunzwe rwose akazagaruka mu mikino ya champion bikomeza kugenda bigaruka ko n'abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport bati rwose Onana ndetse na Osaruwe bari bakwiye kuba baruhukijwe bakazagaruka mu mikino ya champion isi si banirwa ndishaka
gusa ariko ikipe ya Region Sport yo nkuko bikomeza kugenda bitangazwa n'umutoza n'inyingo Francis Christian ati rwose ndacyasuzuma ikipe yanjye ndacyagira ngo ikipe yanjye imenyerana byumvikane ko rero ugashaka ko ikipe imenyerana nubundi hari inyingo Francis ashobora gutungura abakunzi b'ikipe ya Region Sport ugasanga nubundi azanye ya ikipe ya mbere nta gihindutse uretse Ramadan Kabuye ku munsi wejo uzaba ari mwiza muri ikipe ya Region Sport ya iki ni gikomeye kugenda kigaruka mu ekipe ya Rayon Sport no musore Musa Kamara uyu Musa Kamara abenshi batangiye kubona ngo yarabaye cyangwa se agiye kuba nka Rompala ya ni bikomeza kugenda bigaruka n'abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport hirya no hino aho bahurira yaba mu groupe cyangwa se ku mbuga nkoranyambaga yewe naho bahurira mu kazi abenshi bati uyu nawe ashobora kuba agiye kuba nka Rompala rwose ati kuko twumvise ko itikendege yamugezeho kare atari ko twarategereje amaso yaheze mu kirere yewe bamwe tujye tugarukira mu nzira tugiye kumwakira Kanombe kuko byavuzwe ko ari busese kare ku kibuga cy'indege Kanombe ariko tukagaruka amaramasa kuri ni kirezi Nibikomeza kugenda bigarukwaho n'abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport aho bavuga bati rwose umusore Musa Kamara yarakeneye mu ikipe ya Rayon Sport no umusore twakomeje kugenda twumva ko itike ndege yayoherejwe atari ko se n'ukubera iki Musa Kamara atari kuza ngo yitegure atangire amenyerane n'abandi natwe dutangiye tumubone turebe urwego uyu Musa Kamara ariho cyane ko ikipe ya Rayon Sport yakomeje kugenda rwose bitangazwa ko uyu Musa Kamara yaburanye n'ikipe yo muri Tunisia amaze aza kuyitsinda yewe ngo CAF iza kumwemerera ko ashobora kwerekeza mu ikipe ya Rayon Sport cyangwa se na ndi wose yifuza ngodeko kuri ubu ngubu atakibarizwa mu gihugu cya Tunisia Nibikomeza kugenda bigarukwaho rero n'abakunzi benshi b'ikipe ya Rayon Sport bati rwose uyu Musa Kamara akwiye kuza ati ntaza tubere nka Rompala nkuko bakomeza kugenda bitangaza ati kuri ubu ngubu rwose kugira ngo dutware igikombe cya shampiyona kugira ngo dukomeze kugenda twitwara neza dukeneye utayezamo atari ko kandi utayezamo akabaza kare akamenyerana n'abandi dore ko muri aka karuhuko k'ibyumweru bibiri ikipe y'igihugu yari yarafashe bati rwose yakaba ari umukinnyi waje akamenyerana n'abandi muri ibyo byumweru bibiri ati byari kuba byiza iyo akina n'uyu mukino wa gishuti kugira ngo arushe kugenda amenyerana n'abandi gusa ariko nkuko bikomeza kugenda bigaragara Musa Kamara kugeza kuri ubu ngubu nta kiravuga ko uyu Musa Kamara yaza i Kigali muri iyi minsi ariko kandi hakaba hari amakuru Radio Yacu TV yarakomeje kugenda atohoza ivuga yuko Musa Kamara agomba gusesekara mu Kigali cyose mu Rwanda mu rukerera rwo kuri uyu wa gatandatu na makuru akomeje kugenda agera kuri Radio Yacu TV rero avuga ko uyu Musa Kamara agomba gusesekara i Kigali mu mpera z'iki cyumweru cyangwa se mu ntangiriro cyangwa se mu rukerera rwo kuri uyu wa gatandatu akaba yasesekara i Kigali abenshi bati yewe binashobotse umukino yawe ukina ariko kandi abandi bati ibyo ntago bishoboka ko yasesekara i Kigali kuwa gatandatu ubundi agatakina umukino ya ikindi twakomeza kugenda tubwira abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport nuko ikipe ya Rayon Sport ikomereje gukora imyitozo mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Kamonyi ahangaha akaba ari Runda cyangwa se ku Ruyenzi kuri ubu ngubu ni ikipe ya Rayon Sport ikomereje imyitozo dore ko ikibuga cyayo isanzwe ikora imyitozo ikibuga cya Skol kuri ubu ngubu kiri gukorwa dore ko kuri ubu ngubu bashaka ko iki kibuga kizacyakira abafana igihumbi kandi si ibyo byonyine bakomeza kugenda bakora ni n'ikibuga bakomeza kugenda bakora synthetic yacyo bati rwose igomba kuba ari ikibuga kimeze neza cyane kugira ikipe ya Rayon Sport ikomeze kugenda ihakorera si byo gusa kandi n'ikipe y'abakobwa b'ikipe ya Rayon Sport nabo bari hafi kujya bahakorera bati rero byumvikane ko ni ikibuga kigomba kuba cyose gikoreshwa amasaha menshi ati niyo mpamvu kigomba kuba kitari ikibuga cya Natural ahubwo kikaba Natural Synthetic yani bikomeza kugenda bigarukwaho rero kuri ubu ngubu ekipe ya Rayon Sport iri gukorera imyitozo ku Ruyenzi ariko kandi ngo bari bashobora ekipe ya Rayon Sport nkuko dukomeza kugenda dukura amakuru hafi ngo yaba iri gushaka uburyo yajya ikorera mu mujyi wa Kigali gusa ariko ikibuga ntabwo kiratangazwa ekipe ya Rayon Sport ishobora kugikoreraho mu mujyi wa Kigali yareka dushimira nawe komisiyo y'inyana twego turi kumwe gatanu kuri gatanu rwose dushimira Dani Mugenzi muzungu nawa uwize Jean Bosco Joas ndabarinze DJ Paz mu byangabo nibizi Isaac Irubavu nabandi mwese mukomeze kugenda mutwereka ko turi kumwe gatanu kuri gatanu mwese mukomeze kugenda mugubwa neza iyi ni Radio Yacu TV nge ndi Modric amakuri ya Rayon Sport nakagaruka kuri Radio Yacu TV Ukunda re yabakeye kumubiri no kumutima Kuse ni biri na sarita bambutse kivu